ubwiza bw'ijuru ariko ntirya kuryoheye utadusangije ubuzima bwaryo ibyakunezezaga kuva kera byari ukubana n'abantu wararitumanuriye urizana mu mubiri wawe ubimfura mu bazutse nguyobora abana benshi mu bwiza wararitumanuriye ijuru ryose urizana mu mubiri wawe uba n'imfura mu bazutse uyobora abana benshi mu bwiza. Nibyo twizihiza, nibyo duhimbaza, nibyo dukeza, nibyo tunezererwa, nibyo turirimba, nibyo tubaho, nibyo twishimira, nibyo buzima bwacu. Imana ishimwe by'iteka ryose. Kubwo Imana ni nziza bitagira ikindi wakongera buriya mu bintu na nshoboye kwitegereza nawe ushatse wabibona. Ntabwo abantu bemera ko Imana ari nziza gusa, abantu bemera ko ari nziza ariko bayifiteho ibibazo byinshi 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 byemeza uburyo ari nziza ariko ikaba na mbi. Ni nziza ariko si nziza gusa, ni nziza ikaba na mbi. Urumva icyo kintu? Iyo mbega ifite ni nziza ikaba na mbi, ni bya bindi ni Imana y'ikibi n'icyiza. Ntabwo ari Imana nziza gusa, ni Imana y'ikibi n'icyiza. Iyi Imana y'ikibi n'icyiza, iyi Imana y'ikibi n'icyiza ni akaga. Fakti iyi ni ikibazo gikomeye cyane kuko sinzi, simbi ngo tubimenye, sina nziza ngo bibe bibaye, nimbi ikaba nziza. Iyi rero iteye ubwoba. Impamvu iteye ubwoba, ntiwamenya igihe yahinduye uruhande. Ushobora gukomeza utekereza ngo iracyakorera aho ugasanga yahinduye uruhande noneho yabyutse ari mbi. N'Imana ishobora kubyuka ari mbi cyangwa ikabyuka ari nziza, biterwa. Ubwo niko benshi babyemera bucece mu mitima yabo. Iyo babonye ikibi cyose bakacyitirira Imana, ushobora kubyumva aho bahagurukiye. Ubwo kandi hagati ikabitubwira ibyo kugira umutima mwiza. Ntabwo itubwira kugira umutima mwiza, ugasanga ni ikibazo gikomeye. Umutima mwiza se murawugira Imana nayo ubwayo atari nziza? Ubwayo ni ikibazo. Ubwayo ni ikibazo. So kuri benshi ni nk'uko bakabivuze bati ariko Mana nawe ubwawe uri ikibazo.
you know naho gahuri ikibazo ko nibutoshaka kudushyira ku murongo naho utari ku murongo urebye babivuga batabivuza ariko nibyo bavuga ariko ntibabura gucishamo bakavuga wa imana yabyemeye imana niki bishaka uriya niko you know ibimenyetso byose n'imvugo zikagaragaza icyo batekereza ko ugutekereza imana bishurwa n'ukuvuga bivuga n'ubuzima ubuzima bwawe buheshura ugutekereza imana eh kuko ni karite ubuzima bwawe nibushaka kurenga urugero uziha imana si ushaka kumenya imana birenze ushaka kumenya imana birenze kuyiza ushaka kubaho ubuzima burenze kuzima Sauli imana yamushyize ku ngoma ariko se Sauli ayizi ku ruhe rugero ntacya yiziho turabona Samweli wa mbere cya 19 niyo mpamvu umutima we nakaga Ashe cya 19 umurongo wa 8 ngo bukeye hongera kubaho intambara David aratabararwa n'abafilisitiya yica benshi cyane baramuhunga Se yakomeje gukora iby'ubutwari kuko habonetse intambara David aratabara muri ibyo byose nubwo umwami yamuhigaga ntiyigeze atekereza atariko uwakwihorera uwamugirira nabi wamwereka ko nanjye nkomeye David akagenda katabara akica abafilisitiya benshi niba ngo ubushobozi yari afite bwo kwica Sauli bwari bungana gute se baramuhunga bugiye Sauli yari yicaye mu nzu ye afite icumu mu ntoki urumva icyo gikorwa cy'igitangaza bari kitubwiye cyabaye dadakora ibitangaza cyo gutabara kandi yica abafilisitiya benshi ubwo nubwo ngo akijije igihugu amaboko y'abanzi bacyo ndetse ashije umwami yanarwanye mu izina ry'umwami no mu izina ry'igihugu muri rusange Sauli yari yicara mu nzu ye afite icumu mu ntoki Dawida amucurangira imbere maze umwuka mubi uvuye ku Uwiteka ngo ahanga kuri Sauli aha rero turasobanura ese umwuka mubi wava ku Uwiteka aya ntibishoboka umwuka yari ntabwo wava ku Uwiteka ahubwo hari igitekerezo bari bafite ni nk'ibi byose rero gutekereza ko Imana ahari ishobora kuba ari ikibi yibikiye igirekura oya rwose ahubwo hari inkuru urugero y'inzoka z'ubusabwe zari abisirayeli mu butayu Mose akamanika inzoka Imana yamubwiye hanyuma urebye wese agakira iyo nzoka yari icuzwe mu muringa uwarebye wese akora iki arakira nawe niba uwarebyeho yarakize wese yarakize uwarebyeho wese yarakize kuri iyo nzoka ubusagwe bw'inzoka bwari buvuye hehe n'ubu ni icyo kitavuga ngo Uwiteka abateze inzoka nyinshi n'uwitegereza uzasanga Uwiteka nta nzoka yabateje ahubwo kwigomeka kwabo bikura mu burinzi bw'Uwiteka bisanga mu mwijima wabyaye inzoka dukwiye kumvira ihame umwijima ni ibura ry'umucyo iyo umucyo ubuze haza umwijima umwijima ntabwo uturuka ntabwo ukeneye imana kuwubyara ni ibura ry'umucyo mu by'ukuri igikenewe ni umucyo iteka ryose iyo umucyo udahari hahita haza umwijima ukuboko k'Uwiteka niko kurinda abantu kuramutse kudahari wahita ubona ibiba ni nko kuvuga aho Imana iri naho yaba itari aho Imana iri gukora naho yaba itari gukora muri makeya bitaga ko ibi bintu bivuye ku Uwiteka baravuga bati ibyo byose yaza kumeza kuturinda ntabwo ibi byari kuba so bivuye ku Uwiteka kuri bo muri iyo context ko batekereza ngo uburinzi bwe yabukuyeho
nicyo gituma turi kugerwaho n'ibi bintu. Nese n'uziko basubiraga ku Mana bagasenga bakarira Imana ikabakiza. Nese yabakizaga biturutse kuri Yorekada, ubwo basaga nk'abayigarukiye yaranzana ikabarinda ikabaproteje. Iryo ni ihame rikomeye. Ibura ry'umucyo ni icyo gisobanuro cy'umwijima, ariko ntabwo umucyo ari wo wabyaye umwijima. Ni ibintu bibiri bihabanye. You see? So Sawuli kuko yari atashaka kumvira Uwiteka cyangwa ngo yumve agendere mu nzira ze, yi expose yihisemo kwigomeka. Kuko kwigomeka rero kukatuma agwa muri cya cyiciro cy'abaguye nyine. Uburakari n'umujinya birazamuka muri wa muti muruta ibintu byose gushukana. Sawuli agereza gutera Dawidi icumu ngo rimushite ku nzu. Dawidi arazibukira amuva imbere rihamurusika, nuko Dawidi aracika arigendera muri iryo joro. So Dawidi yashoboye kuwaca ahita ahunga, kuko yashakaga kumwica nanone akoresheje icumu. Sawuli ahera akatuma intumwa kwa Dawidi ngo bamurinde bazamwice mu gitondo. Abonye amucitse kuko yari ari kwa Sawuli aravuga ati ibyo byose mugende iwe mumurinde muzamwice mu gitondo. Maze Mikali muka Dawidi aramuburira arambwira ati iri joro nutiyarura ejo zapfa. Nuko Mikali amanura Dawidi mu idirishya agenda yiruka ahunga. Mikali ahera ko yenda igishushanyo cya terafimu. So icyabaye ni iki rero? Cyabaye ni uko Mikali uyu wari umukobwa wa Sawuli nawe ahita aburira Dawidi. Nawe tekereza impande zo zaraba murengera. Hano uyu ni umukobwa wa Sawuli, Yonatani ni umuhungu wa Sawuli. Kwa Sawuli ni Imana yanashyize abarengera Dawidi. Mwibuke uyu Mikali, Sawuli yamuhaye Dawidi atari uko yishimiye Dawidi, ahubwo agira ngo Mikali amubere umutego. Aho kugira ngo amubere umutego, Imana iri gukoresha Mikali ari kuba agakiza kwa Dawidi. Kubera iki? Kubera wa mutima. Imana yiboneye umuntu ufite umutima nk'uwo yashaka, noneho mwihe ibintu byo kumugirira nabi. Ishyira kumbe igitekerezo mu mutima wa Sawuli we yagambiriye nabi, ari kuvuga reka muhe Mikali, Mikali mubere umutego. Imana yari azi ko Imana izakoresha Mikali ahubwo amubere igisubizo. Niko byagenze. Ibi niko byagenze. Mikali aramurinda aproteja Dawidi, yanga ko hari ikibi kimugeraho, wenda yaba yabikoreye urukundo cyangwa atabikoreye, ariko handitse ko Mikali yakundaga Dawidi. Bityo Dawidi ashobora gucika. Uri kubona uburyo Imana igushyira abarinzi impande zose. Uri kubona uburyo igushyirira abafasha, helpers around you, impande zose, kugira ngo we gutinya. Si imigambi irahaba, ariko nta kizafata, kuko Uwiteka ari kumwe nawe, nta kizafata. Ndetse n'ibyari n'abari bashyizweho kugira ngo bagirire nabi Dawidi, ahubwo batangiye guhinduka inshuti ze, bari kumurengera. Ibi Uwiteka niwe uri kubikora, kukurinda umutima wanye n'Uwiteka. Isi iki ni igitangaza, niko bigenda. Shalom shalom. Wari ubwiza bw'ijuru ariko ntirya kuryoheye utadusangije.